Raporo nshya y'ikigo cy'igihugu cy'ibarurishamibare igaragaza ko mu myaka 5 ishize igipimo cy'igwingira cyagabanutseho 5% kiva kuri 38% cyariho muri 2015 kigera kuri 33%. Nubwo bimeze gutya ariko hari abagize inteko ishingamategeko bagaragaje ko irigabanuka ridashimishije ukurikije icyerekezo cy'u Rwanda cyo kugabanya igwingira ku buryo muri 2024 kizaba ari 19%. Hari abagaragaje ko ingengo y'imari igenerwa gahunda zo kurwanya imirire mibi n'igwingira igenda yiyongera, bityo ntibisobanuke neza impamvu igipimo cy'igwingira kitamanuka mu buryo bushimishije. Ibi byatumye hari abatanga ibitekerezo by'uko hakwiye ubugenzuzi ku mikoreshereze y'amafaranga ashyirwa mu kurwanya imirire mibi n'igwingira. Depite Munyaneza Omar ayobora komisiyo y'ingengo y'imari mu nteko ishingamategeko, naho Depite Uwineza Berine ayobora ishyirahamwe ry'abanyarwandakazi bari mu nteko ishingamategeko. Nka miliyari 8 zirenga zashyizwe mu kigo Raporo kugira ngo kizafashe mu kujya gusobanurira abaturage ku bijyanye n'imirire, kubera ko abantu bashobora kuba bafite n'ibiryo ariko bakaba batazi uburyo kubitegura neza. Hari ikigo gishinzwe imikurire y'abana nacyo cyashyizwemo miliyari 9 hafi 10 nazo kugira ngo zijye gufasha muri icyo kibazo, ndetse hari na minisante yahawe miliyari zirenga 20 nazo zashyizwemo kugira ngo zijye muri iyo gahunda y'imirire. Hari rero n'amafaranga yashyizwemo ngira ngo murabibona ko gahunda ya leta ari uko n'abana bose bagiye kujya barira ku mashuri, kuko muri kwa gutora amategeko dutora n'itegeko rishyira ingengo y'imari, tugomba kureba uko ingengo y'imari ishyirwa muri ibyo bikorwa ingana, noneho kandi uko tugenzura gahunda za leta uko zigenda ziyegerezwa abaturage, tukareba uko ya ngengo y'imari yakoreshejwe muri kwa kurwanya imirire mibi n'igwingira ry'abana. Banki y'Isi iherutse kugaragaza ko ingengo y'imari u Rwanda rugenera gahunda zo kurwanya imirire mibi n'igwingira yiyongereye mu myaka 3 ishize uhereye muri 2015 kugera 2018, aho yavuye kuri miliyari 18 z'amafaranga y'u Rwanda akagera kuri miliyari 56. Ku rundi ruhande ariko Banki y'Isi isaba u Rwanda kongera iyi ngengo y'imari ikagera kuri 72.4% kuko ngo nibyo byarufasha kugabanya igwingira kugeza ku gipimo cya 19% muri 2024. Dr. Anita Simwe umuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe imikurire no kurengera umwana agaragaza ko hari icyizere ko intego u Rwanda rwihaye ruzayigeraho muri 2024. Iyo ndebye ingufu leta yashizemo ndetse n'uburyo yongereye ingengo y'imari muri iyi myaka 3 ishize, amafaranga dushobora no kuba twaramaze kuyageraho. Tuzongera dukore iryo sesengura mu gihe kituri imbere gito. Hari abaturage babwitangazamakuru ryacu ko hagati y'ubujiji n'ubukene ngo ubujiji bwa bamwe mu babyeyi ari bwo buza kwisonga mu gutuma abana bagwingira. Ibintu bigendanye n'ibyo byubaka umubiri, si inyama zonyine, n'ibino bishyimbo byoroheje nabyo byubaka umubiri, izo ndagara zubaka umubiri. Abenshi bumva ngo ibyubaka umubiri ni inyama gusa, kumva ko zihenze, ariko no, ibyo bishyimbo nabyo byubaka umubiri, n'ubwo bunyobwa nabwo bwubaka umubiri, izo soya biroroshye cyane. Perezida w'inteko ishingamategeko umutwe w'abadepite Mukabarisa Donatille agaragaza ko leta ishyize ingufu nyinshi mu guhangana n'ikibazo cy'imirire mibi n'igwingira, cyane ko byagaragaye ko kititaweho cyazahaza ubukungu bw'igihugu. Iyo mpamvu leta yiyemeje gushyiraho gahunda zikomatanyije zo guhangana n'iki kibazo, by'umwihariko zirimo uburyo bwo kwita ku bagore batwite, imirire y'abana bari munsi y'imyaka 5, gufasha imiryango itishoboye kwiteza imbere n'izindi. Kuri ubu abagize inteko ishingamategeko imitwe yombi bari guhugurwa ku gusesengura imikoreshereze y'ingengo y'imari igenerwa gahunda zo kurwanya imirire mibi n'igwingira hagamijwe gushaka umuti urambye w'iki kibazo. Hakizimana, Flash TV.